Abandi bantu bari kumbaza ngo ni gute umuntu abona abantu binjiye muri akawunti y'abantu donc bamwinjiriyeho. Winjira muri akawunti yawe bisanzwe nk'uku nguku ninjiye mfashe konti imwe nk'ubu ngubu ninjiyemo, uri kubona hariya hari ibintu byinshi cyane, ukanda hariya handitse ubwa mbere iyo ukanze hariya handitse aseti, ugiye kureba umubare wa NBO cyangwa PRTN ufite, PRTN cyangwa PRTN. NBO nzabereka uburyo zikoreshwa, ni ukuvuga ngo iyo baguhaye bonus, wenda wagize nka bonus y'amadolari 100, kugira ngo uyakireminga aze kuri balance yawe ajye muri yiyongere kuri budget, hari NBO bisaba ngo ubifite hariya, hari ukuntu nyine bazigura nzabibereka. PRTN nawo aba ari amabonus y'amafaranga ahinduka. PRTN ziba zingana n'amadolari, donc uba wabonye swate muri timu yawe mu bantu bakoze top up zira 5% zo muri ANB, n'abantu bagiye bakora ama investment, niko n'ayo mafaranga aba yagiye yiyongera. Abantu nyine bakoze ama top up muri group yawe, yaba direct yawe yaba ba indirect, ni hariya bituruka. Ugarutse rero nyuma ukaza hariya handitse partners, iyo ukanzeho urugero nk'aha ngaha partners, ubona kariya kantu ka mbere ka current level, nk'ino konti nari mfasheho zari ifite 12,000, customer profit share 7%, kuvuga ngo aha ngaha winjije umuntu direct ubona 7%, muri ANB mu gihe muri marketing ubona 5%, gusa ikaba 12%. hariya handitse ngo bonus program sales, iyi konti ubwo nta kintu cyari cyaza, kugira ngo ubone rero abantu bamaze kwinjiraho binjire kuri wowe, nubwo baba barinjiye nabi baza muri system, ukanda hariya handitse structure. Urabona nk'aha ngaha handitse structure, nka konti mu kanya naberekaga, aha ngaha nta muntu yari yinjiza. Nk'iriya yindi yanditseho bari abantu imaze, donc aba ngaba ni ababa barinjiriye kuri iyi konti, baba barinjiye kuri konti yawe, yaba mu buryo buri direct cyangwa buri indirect. Iyo ushaka wa muntu wamaze kumwandika rero, uraza ukareba hano muri system ukareba ko ari nk'uko aha ngaha bano babiri uri kubona bagaragaye. Ushaka kureba n'abantu bari munsi y'uwo muntu, nawe ukanda kuri kariya k'ubururu, nyine hari akanditse kariya k'ubururu, si ngombwa nkakandaho ngo murebe ibiri hirya, ariko winjiye muri konti ugakanda uhita ubona abandi bantu nabo binjiriye munsi y'uriya muntu, activity zose ugenda uzibona. So rero hari abantu bajya bagira ikibazo cyo kuvuga ngo yinjije abantu ariko ntago bagaragara muri system hariya muri partners, hariya muri partners ntabwo bagaragara. Hano hari ahanditse bonus program ugasanga haracyari 0. Nuko biba byaragenze, nuko umuntu aba yarinjiye konti yawe iri off. Donc iyo umuntu akinjira hari 5% uhita ubona direct, akaba n'indi 5% ubona iyo konti yatangiye gukora, cyane iyo konti yatangiye gukora biba biri kubarwa muri ANB. Rero iyo konti yawe ari off, byose bihita bitaruka, usanga aha ngaha kuri bonus program nta kintu gihari, hejuru ariho hakoze ubona ziriya pourcentage ziri direct cyangwa indirect, ariko hari hasi kuri bonus program ho nta kintu gihari, nyine kubera soit umuntu aba yarinjiye nabi atanyuze kuri kariya ka brain, cyangwa se konti yawe umuntu konti ikaba yarabaye active yawe iri offline. Nuko nguko rero naho ngaho birebera abantu bose binjije tubabona na system yabo ugahita uzibona aho ngaho. Murakoze.